None nake Jean Pierre. Ndakumva neza, karabe mu nkurambe mu ngabo. Shaka kugira ngo usubize ikibazo. Ehe, I am ready. Umukuru wacu w'igihugu kino dutuyemo, cy'u Rwanda, umusaza wacu, ibikorwa amanje kugeza mu Rwanda, wabibwira abantu badukurikiye, cyane cyane dore ko turi igicumbi? Ubundi mu minsi yashize nibwo nagiye kubona mbona barampamagaye kuri telefone. Yego. Barambaza bati: "Se Ntakiyimana Jean Pierre, dufite ikibazo cy'amatsiko." Barambaza bati: "Se umukuru w'igihugu, nyakubahwa Perezida Paul Kagame, uramuzi? Wari wamubona imbone nkubone live?" Ese ubundi wamukoze, wenda wamukoze mu ntoki? Njye narabasubije. Yego. Njyewe nkurikije amateka u Rwanda rwagiye runyura, iyo ngiye hariya hepfo nkabonamo umuhanda w'umukara kaburimbo, nkubonamo Kagame. Kabisa. Ubwo icyo ni igice cy'umutwe cya Kagame mba mbonye. Akira ahubwo. Noneho najya hariya nkabona health center cyangwa se ibitaro, mpita mbona mu maso ha Kagame. Yo yo. Yego. Iyo ngiye hirya nkabona isoko, mbona igihimba cya Kagame. Iyo mbonye amavomero, nta muntu ukimanuka imisozi ajya kuvoma mu kabande, mbonamo amaguru ya Kagame. Yego. Ubwo ni ukuvuga ngo iyi Gicumbi yacu, ubundi Gicumbi ni igicumbi cyo kubohora u Rwanda. N'igicumbi cy'umuco. Igicumbi cy'umuco. Ni ukuvuga ngo igicumbi cyacu ni byinshi byinshi byinshi. Igitatsi. Igitatsi. Yakoze imirimo, yakoze imirimo, ndakubwiye ngo yakoze imirimo hariya ku Murindi. Nitwe turi aba kabiri Igicumbi bafite uruganda rutunganya icyayi neza. Yego. Ku Murindi w'Intwari. W'Intwari. Dufite umuhanda uturuka Rukomo. Kigali Gatuna. Yes, Kigali Gatuna. Dufite uwundi ukomeza Gicumbi Nyagatare, ujya Nyagatare uturutse Gicumbi. Uteyemo kaburimbo. Kaburimbo, amasoko. Muri make turagenda turanyerera twebwe gusa, ntabwo tukigwa tuvuge gutya na Mbese ndavuga ngo umusaza, ahubwo ngewe ikintu usigaje ngomba no kumusaba kabisa, nshaka kugira ngo drone ari izajya iduhahira mpande kano na kano, drone itura ibicuruzwa, ibintu ziwanjye. Iryo terambere naryo rirahari rwose naryo. Mfite icyizere 100%. Ku buryo nzajya mfata smart yanjye. Ubu iyi smart ureba nayihawe ku nkunga ya Nkunganire. Ya Kagame. Rwose. Ni za zindi n'ubundi bagiye batanga. Ubu ni ukuvuga ngo muri make make za 2020 ni inkunga ya Kagame yashizeho Rwose. kugira ngo umunyarwanda wese aho ari hose atunge smartphone. Yes, ubu ni ukuvuga ngo no mu cyayi amashanyarazi anyuzemo, uzindutse ajya gusoroma, akanda ku ipoto gutya, amatara akaka mu cyayi. Ibyo bintu urumva umusaza ahubwo do ni gutya ndongeye ndabikoze. Ni ukuvuga ngo n'ubundi n'94 ni wajyaga mu nzu ya nyakatsi, sibyo? Mugakoresha inu zitadoba. Itadoba. Mwikanga buri kanya n'ikanya ko wenda ko mushobora no gutwika inzu zanyu kuko zabagaho z'ibishogoshogo. Ariko ubu ngubu saa izi ngizi inzu yawe urijyamo ukisanzura, aho wegamye ku rukuta hose hakaka. None se nkubwire, nawe urirebe, ubu ku myaka yanjye 25 mfite ndo Dore ibyiza Kagame yatugejejeho rwose. Ngo Rurema we, ndore ibyiza byawe, intama ziri mu rwuri. Ubwo ni ukuvuga ngo ariko nyemerera imi minota 2 gusa. Nta kibazo, iminota ndayiguha rwose. Ndata iyo ndatwa, ndata n'imbazi iyo ndatwa, umwana tutazobyinshi nahabwa impundu nabeshyi gisonga mu rwatubyaye. Kamira uwo mwana mubyeyi abyagire neza mu rwamubyaye, abyiruka asabana n'abandi, ejo akora urwamubyaye. Nawe muganga urabwirwa, vura uwo mwana n'ubwira, kuko ejo nawe azakubwira igihe uzakubwe n'ubwira. Ndakwinginze rwose murezi, zirikana uburere bw'icyo kirezi, ukirane ubwira n'ubwitonzi, ejo kitazavamo icyomanzi. Umusirikare nawe zirikana umutekano w'iryo simbi, ejo ritazavamo icyomanzi, ritazapfa nk'ubusazi kandi ariryo ngabo y'isonga. Munyamakuru nzi w'ubuhanga, zenguruka hose mu mahanga wamamaza ibyo ajyanga ko umwana azira ikizinga. Bayobozi twese duhaguruka twite ku burenganzira bw'abana, biri mu nshingano twahawe, nabo bazatanga icyo bahawe. Reka tumusigasire ajye mbere, tumusingize musingizo nasagamba aho ari hose, yo soko y'amajyambere. Education Bakame, njyewe icyo navuga umusaza wacu ni uko nta mabere mfite, nari mvuze ngo mufatire igihugu. Uvuze uwo muvugo guhumura ahantu hose. Uwo muvugo gutatse u Rwanda rwose. Harimo amagambo meza, Abanyarwanda nabo bari butwumve. Rwose pe. Kabisa, ndi kumva nanjye Biwukozeho. Rwose. Umusaza wacu rwose nta kibazo Ubu rwose twaribohoye, u Rwanda ruragendwa. Ubu ni ukuvuga ngo Ijoro n'amanywa ubu ni byose. ukuvuga ngo amasaha 24/24 mu Rwanda nta hantu utemerewe kugera, ahubwo amashyi ni ayeri rwose. Ubu ni ukuvuga ngo ndabona amafaranga nkanyaruka nkajya ku kigo cy'imari, igihe nyakeneye nkazasanga. Ubu ni ukuvuga ngo nta muntu ukirembera mu rugo, haje ubwisungane mu kwivuza. Ariko mu gihe cya 94, 93 gutya kumanuka hasi, ndakubwira ngo bwari ubuzima busharira. Ni ukuvuga ngo mu gihugu hose, cyose cyose cyose, hose hose mu gihugu hari amafaranga. Nakimana Jean Pierre. Ndakumva neza. Ni ukuvuga ngo n'ubundi 94 n'ubundi kaburimbo ntabwo yari ihari, sibyo? Ni Ntayo. ukuvuga ngo uyu muhanda wa Kigali Gatuna ntabwo gwari guhari. Awe. Sibyo? Awe. Ntabwo gwari guhari. Awe. Yari ibitaka gusa. Yari ibitaka bya bindi ugenda ugasanga ipantaro yanduye, nabwo byari ibikupe bya kacya byakubita gusa. None ubu ngubu turisanzura mu gihugu cyacu, yaduhaye inka zagira inka, sibyo? None se nurako ubu nsigaye nkora nzana amabona? Kubera ikivugo. Nanyoye amata, umusaza wacu na arakarama mu nka, arambe mu nka. Ubaye nk'aho mubyeyi ejo bundi naganira aravuga ati: "Perezida Paul Kagame yaduhaye inka, ubu abana banjye baranywa indi ikicarira Ariko igitsina, nyemera banywa gato, amata nyemera gato, igitsina." Nyemera gato. Yego, ndabikwemerera. Kagame Paul turamukunda, turamukunda, ni nyiri igihugu. Abajepi bamurinda ntibajya bamuva inyuma. Kagame Paul yaduhaye inka z'ubudehe kugira ngo tutagwara bwacya, kandi namwe mujya mubibona. Stop writing.